Ubwo Umwami Yesu ankunda ndamahoro, kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro. Nuwagiwe n'amaraso, nkomezwa n'ubuntu bwiwe, kandi amfashe ukuboko ndamahoro. Naho haza ibyago byinshi ndamahoro, Yesu ni umukiza wanje ndamahoro. Niragije Imana Data, nguma muri Yesu Kristo, nejejwe n'Umwuka Wera ndamahoro. Niragije Imana Data, guma muri Yesu Kristo, nejejwe n'Umwuka Wera ndamahoro. Byose bizambera byiza ndamahoro, no mu byago nzaririmba ndamahoro. Naho ndiho naho napfa, nzi ko nkundwa n'Umukiza, Yesu ampa ibyo nkenera byose ndamahoro. Naho napfa naho ndiho, nzi ko nkundwa n'Umukiza, Yesu ampa ibyo nkenera byose ndamahoro. Nuwagiwe nawe Yesu, yo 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 yo, kandi amfashe ukuboko ndamahoro. Haleluya, haleluya, haleluya. Harawe habwa icyubahiro. Ugushikamije umutima azaba amahoro masa, ibirenge bye ntibizanyeganyezwa, yuko utajya uhinduka. Ugushikamije umutima aza mahoro masa, ibirenge bye ntibizanyeganyezwa, yuko utajya uhinduka. Manuru ubuhungiro bwacu, kandi uri n'imbaraga zacu, n'ubwifatiro z'isi zakurwaho, ni wowe nziringira. Ugushikamije umutima azaba mahoro masa, ibirenge bye ntibizanyeganyezwa, yuko utajya uhinduka. Ibirenge bye ntibizanyeganyezwa, kuko utajya uhinduka. Ugushikamijeho amaboko, ibirenge bye ntibizanyeganyezwa. Muraho neza, ndabasuhuje mwese ngo mwegere n'Imana ibahe umugisha. Nongeye kubaha kaze aho muri mwese. Uwiteka akomeze kubagirira neza, Uwiteka akomeze kubitaho. Abagiye mu kazi ni mu gitondo kare, abandi kuko ari muri weekend, hari abari mu rugo, abandi bari hirya no hino ku isi nabo, kubera ko isi y'uyu munsi amasaha adahuye nako n'iya kera niko byari bimeze. Kera twagaza twumva ngo Yesu azaza, ngo bamwe baryamye, ngo abandi bari guhinga, ngo abandi bari kugira gute, ukumva byose ni ibiki noneho. Ariko niko bimeze, ubu hari abaryamye, abandi ko barahinga, abandi nuko niko amasaha niko bimeze. Imana rero mwese muri mu bihugu bitandukanye, ikomeze kubagirira neza mu kazi murimo, abaryamye nabo bakomeze kugubwa neza, Imana ibiteho. Kadusome ijambo ry'Imana hano dusanga muri Zaburi, igice cya 23 umurongo wa 1, haravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanje, sinzakena, andyamisha mu canya c'ubwatsi bubisi, anjana iruhande rw'amazi adasuma, ansubiza intege mu bugingo bwanje, anyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Haleluya, haleluya. Uwiteka niwe mwungeri wacu, ntituzakena. Ngo aturyamisha mu canya c'ubwatsi bubisi, ngo atujana iruhande rw'amazi adasuma, ngo ayobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Ngo naho wanyura mu gikombe cy'igicucu c'urupfu, ntituzatinya yuko turi kumwe nawe. Bene data, ntutinye kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Ndabizi ko rimwe na rimwe, abantu benshi, baratinya, bahura n'ikibazo bagatinya. Ni ukuri ntacyo wakishoboza, yuko byose ni Imana ibidushoboza. Ntimutinye yuko dufite umwungeri wacu, dufite Imana yacu itubwiye ngo naho twanyura mu gikombe cy'igicucu c'urupfu, ngo ntimuzatinye ikibi icyo ari cyo cyose, yuko Imana izaba iri kumwe nawe. Mwe kugira ubwoba, Imana iri kumwe nawe. Intwari ikomeye Satani azakoresha ni ubwoba. Abantu bafite ubwoba, mwabantu mwe, ubwoba bw'ubuzima, ubwoba bw'indwara, ubwoba bwabaye ubwoba, akantu kose ngo ese uku biragenda gute, ese uku noneho bigenze gute, ese uku, ukanabyatura n'akanwa kawe. Rero mureke ubwoba. Iyo akoze biriya byari bikomeye, iracyari kumwe nawe kandi izakora n'ibindi. Ubwoba ni bubi, ubwoba ni intwaro ya Satani, ubwoba ni ikimenyetso c'uko udafite kwizera. Icyo wowe uhuye nacyo, icyo waba uri gufesinga nacyo uyu munsi, ntikivuga ko Imana itari kumwe nawe. Kuramo ubwoba, hasigaye wizere Imana, iyakuneshereje mu bikomeye iracyahari kugira ngo ikuneshereze no muri ibi. Mureke ubwoba, mwiringire Imana, mwishingikirize ku Mana. Hari irindi jambo nanone riri muri Zaburi, igice 92 guhera ku murongo waho wa 2, haravuga ngo ni byiza gushima Uwiteka, kuririmba izina rye ishimwe usumba byose, kwerekana imbabazi ze mu gitondo n'umurava we uko bwije. Haleluya. Iri jambo ry'Imana naryo riravuze ngo ni byiza gushima Uwiteka mu gitondo. Bene data, impamvu nsomye iri jambo ni uko hano haracyari mu gitondo, ariko hari igihe ubyuka ukagira ngo niko byakagombye kuba. Hari benshi bisanga kwa muganga, hari benshi babyuka bapfuye, hari benshi babyuka uri muri indi hari, mu yindi situation, ariko nuzoza ubona ubyutse Uwiteka yakongereye iminsi yo kubaho. Jya ushima Imana mu gitondo, urambura amaboko uvuge ngo Mana, ndagushimiye ku mirimo n'ibitangaza byawe, ndagushimiye ko wongeye ukandemamo ibyiringiro byo kubaho. Uwiteka abagirire neza muri byose. Mwami Yesu, Mana ikomeye, Mana yo kwiringirwa no kwizerwa, ndagushimiye, ndaguhimbaje. Uri Imana nziza, uri Imana igira neza, uri Imana ikomeye, uri Imana itangaje. Duciye bugufi muri kino gitondo kugira ngo izina ryawe rihabwe icubahiro. Uri Imana isumba byose, tugushimiye uburinzi bwawe Mana. Waturinze kugeza aya magingo turi amahoro, waturinze Data ijoro ryose, kugeza muri kino gitondo. Uhabwe icubahiro Mana ya Isiraheli, uhabwe icubahiro Mana yo kwiringirwa no kwizerwa. Ni benshi baryama ntibabyuke, ni benshi baryama bakabyukira mu yindi situation, Ariko twebwe yuko washimye ko tubaha amahoro, uhabwe ikuzo n'icubahiro Mana. Nyemerera Mwami Yesu ngushimire imirimo n'ibitangaza byawe. Ndagushimiye ko waje mu isi ukemera ukaba umuntu, ukemera ukambara icyaha, ukemera kugira ngo Mwami Yesu uncungure. Uyu munsi nkaba naracunguwe nawe, uhabwe icubahiro Mana. Nta kindi kintu naguha, nta kindi kintu nakubwira Data. Ndagushimiye kubw'urukundo wankunze, ndagushimiye kubw'urukundo wakunze abari mu isi, byatumye Mwami Yesu uza mu isi kugira ngo uducungure, kandi uri Imana, kandi uri umwana w'Imana, uhabwe icubahiro Mwami Yesu. Reka Mwami Imana yacu nkwereka abantu bose barwaye indwara zitandukanye, ni wowe mukiza Mana, ni wowe mukiza Mana, ni wowe mukiza Mana, ni wowe mukiza Mana. Nta kikunanira, nta kikunanira, nta kikunanira, ushoboye byose. Buri muntu uzi wese urwaye aho ari hose mu isi hatandukanye, abari mu bitaro, abari mu rugo, abarwaye indwara, baryamye babwiye ko batazava mu bitaro, indwara iyo ari yo yose Mana, baramburira ukuboko kwawe babashe kubyuka aho baryamye, ubaramburira ukuboko kwawe babashe kongera kukubona, ubaramburira ukuboko kwawe babashe kongera kubaho, kuko ufite imbaraga zo kurema busha. Data, birashoboka ko bageze aho babona bidakunda, ariko wakongera ukabaremera, wakongera. Dufite ibihamya byinshi, hari abo wagiye ukura mu rupfu, ndetse uretse no mu rupfu hari abo wazuye Lazaro amaze iminsi 4. Data, ndabakwereka Mana, abageze ku munota wa nyuma ubazure, abafashwe ubakize, ababuze ibyiringiro kubera igihe bamaze, Data bongere bakubone, bamenye kuri Imana ikiza, bamenye kuri Imana ishobora byose, bamenye kuri Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Mu izina rya Yesu Kristo ndabasengeye Mana kugira ngo ubakize babone imbaraga zawe. Nkweretse abafite ibibazo bitandukanye Mana, abafite ibibazo by'ubuzima, abafite ibibazo by'ubukene, abafite ibibazo babuze uko bagira, abo bose urabazi Mana, abo bose urabazi Mana, abo bose urabazi Mana. Ijambo ryawe riravuga ngo ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye. Mana, turagutabaje kugira ngo tukwereke ibikomeye abantu bawe bahura nabyo. Abo bose Mana ubagirire neza, abo bose Mana ubiteho. Sinareka kukwereka imfubyi n'abapfakazi wa Mana we. Ijambo ryawe riravuga ngo uri se w'imfubyi ndetse ukaba umugabo w'abapfakazi. Ubagirire neza Mana, ubagirire neza Mana, abari mu bibazo bitandukanye Mana. Mwami Yesu, Mwami Yesu, ubiteho Data, uburinzi bwawe bubabeho. Abafite ibyiringiro bike ubarememo ibyiringiro, ababuze ibyo bishyura abana babo minerivare uyibahe Mwami Yesu, ababuze ibyo barya ni wowe Mana bose bahanze amaso, kuko ni wowe Mwami Yesu nyiri imbabazi n'urukundo, kandi ni wowe ujya ukora byose Mwami, kuko wowe ushoboye byose. Ubagirire neza Mana, igikuru Data bahore bakuramya, bahore bakumva, bahore baguhanze amaso, bishingikirize kuri wowe ubuzima bwabo bwose. Ndakwereka Mwami Yesu abantu bose badafite akazi, abashomeri Mwami Yesu ubagirire neza Data, ubahe akazi Mwami. Abatanze ama application yabo ahantu henshi hatandukanye ariko badahamagarwa, nibahamagarwe mu izina rya Yesu, nibahamagarwe mu izina rya Yesu, nibahamagarwe mu izina rya Yesu. Muri rusange wa Mana we, reka abantu bawe bose abakwiringira Data, abantu bawe Data, abakozi b'Imana mu buryo bwinshi butandukanye Mana, mu buryo bwose uzi Data, birirwa bingingira isi, kuko ijambo ryawe riravuga ngo turi umunyu w'isi, ngo kandi dutungishije benshi ariko ntibabizi. Mwami Imana yacu, nubwo imiraba ishobora kuhaba, nubwo bimeze kuriya bimeze, ariko Mana nzi yuko uri kumwe nabo, nzi yuko uri kumwe nabo. Ijambo ryawe riravuga ngo uwatangije umurimo muri mwe ni nawe uzawusohoza. Mwami Yesu, ndabasabira inkomezi, ndabasabira inkomezi yawe, ndabasabira inkomezi iva mu ijuru, yuko hari abaterwa amabuye benshi, yuko hari abahura n'ibisitaza bikaba byatuma basubira inyuma. Mana nyir'imbabazi we, bambika imbaraga nsha, bambika imbaraga nsha, twambika imbaraga nsha, twambika imbaraga nsha, turabagirane Mwami Yesu, twambika imbaraga nsha. Ni wowe Mana nyir'imbaraga, ni wowe Mana nyir'ubushobozi, ni wowe Mana uzuvuga bikaba, ni wowe Mana uzitegeka bigakomera. Ndabasabira umugisha Mana, ndabasabira umugisha abari mu buvumo, abari hirya no hino, birirwa bingingira isi, birirwa bingingira abantu bawe, batabuze ibyo barya, ariko bahangayikishijwe n'isuku imeze, bahangayikishijwe n'abantu uko barimbuka, bahangayikishijwe n'uko abantu bafite ibibazo bitandukanye, bakirirwa bingingira isi, bakirirwa bingingira ubwoko bwawe. Bagirire neza Mana, ubagirire neza Mana, ubambike imbaraga, ubambike imbaraga, ubashoboze, ubashoboze be gusubira inyuma, ahubwo rwose bakomeze, bashikame, bakuvugire yuko Mana waravuze ngo ndabasize mu isi, musigare mutunganya ibyo nasize ndatunganya. Reka Mana ubambike imbaraga kugira ngo bakomeze bakore inshingano zawe. Urakoze Mwami Yesu, urakoze Kristo umwana w'intama w'Imana. Abantu bose bazagirirwa amahirwe yo kumva iyi audio, Data reka basubizwemo imbaraga. Abasubiye inyuma Mwami Imana ya Isiraheli we, basubijwe inyuma n'ibibazo, abasubijwe inyuma n'ubutayu bw'igihe kirekire, abasubijwe inyuma n'intambara, abasubijwe inyuma n'ibigeragezo, abasubijwe inyuma, Data bongere, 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 ubagomororere Mana, ubagomororere umunezero, ubagomororere kugukunda, ubagomororere, ubagomororere Mana, kugira ngo Data bongere bagaruke ku iriba, bongere bagaruke ku isoko, bongere bagire umunezero, bongere bagirirwe neza nawe. Urakoze Mwami wa Isiraheli, tubisabye twizeye, urakoze Mukiza w'abami, amen.